kuhagarika genocide tukongera kubaho abenshi muri twe twabumvaga nk'inzozi inkotanyi z'igikundiro turabasuhuje cyane inshuti banywanyi uyu munsi turaganira ku wa kabiri Kamena umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane ariko hagati aho mukore subscribe na share kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure ukuri gutsinde kandi kuganze hari mu gitondo cyo ku ya kabiri Kamena icyenda kane ubwo ingabo zaho zari za FPR inkotanyi zageraga i Kabgayi zibohora ibihumbi by'abatutsi bari babashije kwahungira baturutse hirya no hino ndetse no mu mujyi wa Kigali izo ngabo zahageze mu gihe ingabo z'abicanyi interahamwe n'abaturage bakikije Kabgayi bari biyemeje kurimbura izo mpunzi ingabo za FPR inkotanyi zageze Kabgayi zimaze gufata uturere tw'amayaga Nyanza na Ruhango Kabgayi ni ingabo za FPR zarokoye umubare mwinshi icyarimwe ugereranyije n'ahandi Jenoside igitangira ku itariki ya karindwi mata umwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda mirongo icyenda na kane wari umugaba w'ingabo yatanze itegeko ryo kuyihagarika ku kiguzi icyo ari cyo cyose ngo barengere ubwoko tutsi bwicwaga interahamwe n'ingabo za leta zirimo kubamarira ku icumu n'ahandi hose mu gihugu inkotanyi zarwanaga zitanga zitizigamye ngo barebe ko byibura hari abo baramura umutwe wa batayo y'ijana na mirongo itanu na karindwi ukimara kwerekeza iya Bugesera na Kamabuye basanze ikiraro cya Rwabusoro ingabo z'abicanyi bagishenye kugira ngo bakomeze jenoside mu majyepfo y'igihugu nta mususu hari tariki ya cumi na gatandatu Gicurasi icyenda kane nyuma yo gusenya ikiraro ingabo z'abicanyi zashinze ibirindiro bikomeye ku gasozi kari hakurya barebesha imbunda zikomeye ahahoze ikiraro ngo ingabo za RPA zidashobora kucyubaka abasirikare bakeya ba RPA bambutse bakoresheje ubwato busanzwe mu ijoro nuko birukana ingabo z'abicanyi bityo kubaka ikiraro bakoresheje ibiti biratangira aho niho benshi bavuga ko ari igikorwa cya mbere cy'ibikorwa by'ingabo bitari ibya gisirikare bikorwa mu gihe cya Army Week cyangwa se Army Citizen Outreach ingabo zambuka iy'amayaga ya Nyanza tariki ya makumyabiri n'icyenda Gicurasi icyenda kane ngaho Muyira dore Kinazi Nyarurama Ruhango tariki ya mirongo itatu Gicurasi icyenda kane barihuta cyane bambukira Buhoro na Ntenyo ku Mugina w'Imvuzo babirinduka Shyogwe bareba Rukaza na Mbare mu Kinini mu gitondo gitangaje Kabgayi bari bayitashyemo bayigezemo iya kabiri Kamena icyenda kane abatutsi basigaye bumvishe imbunda y'inkotanyi nubwo bitari byoroshye kubashakira inzira ibahungisha kuko imirwano yari imeze nabi cyane kuko ingabo zashyigikiye ubwicanyi zari zanze kurekura umujyi wa Gitarama byatwaye ibyumweru bibiri kuko Gitarama yafashwe tariki ya cumi na gatatu Kamena icyenda kane uvanye mu mujyi wa Kigali ingabo z'abicanyi aha niho zabashije kwirwanaho mu gihe kingana n'ibyumweru bibiri abarokotse Kabgayi inkotanyi zabashakiye inzira ibyo twakwita safe corridor zibakorera igikari abaturage bahabwa amabwiriza yo kugendera muri kaburimbo bakirinda ibinogo n'ibyatsi kuko bari guhura n'ibisasu bibaturikana bakomeje urwo rugendo Kabgayi muragera ku ya kabiri Kamena abahari murababo ijoro rya mbere abarokokeye Kabgayi bariraye ku Ntenyo bararuhuka basanga inkotanyi zabateguriye ibyo kurya birimo imiceri n'igikoma ku bana bakomeza urugendo bajya mu Ruhango bahamara iminsi mike igihe imirwano yari ikomeye Gitarama impunzi zabwiye kwimuka zikajya Ntongwe urugendo rwabaye rurerure cyane kuko impunzi zanyujijwe inzira ya kure cyane inzira isanzwe ihuza Ruhango na Ntongwe ntabwo yari yizewe nyuma ya Ntongwe abarokowe Kabgayi babwiwe gukomeza urugendo berekeza Rwabusoro bahura n'abarokowe Nyanza bafatanya urugendo bagera ku Ruhuha bamwe berekezaga ko n'abandi Nyamata ndetse na Ririma bategereza ko Kigali ivamo bamwe bakagenda basubira aho bavuye kugira ngo Kabgayi igire umubare w'abahahungiye benshi inkomoko nuko mu gihe jenoside yakorwaga mu ntangiriro z'ukwezi kwa kane icyenda kane abatutsi batangiye guhunga berekeza i Kabgayi bavuye mu bice bitandukanye kuva ku itariki ya cumi na kabiri mata icyenda kane kugeza ku itariki ya makumyabiri mata icyenda kane i Kabgayi hari hamaze kugera impunzi nyinshi z'abatutsi maze zishyirwa ahantu hatandukanye mu mazu ari i Kabgayi kuva abatutsi bahagera interahamwe n'abasirikare bazaga kurobanura bamwe bakicirwa imbere mu bigo by'ayo mazu hanze yabyo ndetse no mu ishyamba rya Kabgayi kuwa mirongo itatu n'imwe Gicurasi icyenda kane Minwari yatangaje ko abaturage bagera kuri magana atanu bishwe inohereza y'inzobere zemeza ko ubwo bwicanyi koko bwakozwe abarokotse ubwo bwicanyi bwose nibo ingabo za FPR zarokoye ku wa kabiri Kamena icyenda kane ese imiterere y'inkambi ya Kabgayi yari iteye ite impunzi z'i Kabgayi zari mu mazu atandukanye ya Kiliziya Gatolika akurikira mu kigo cy'amashuri abanza cya Kabgayi A
ikigo cy'amashuri abanza cya Kabgayi B mu kigo cy'amashuri yisumbuye cya Mutagatifu Yozefu mu seminari nto yitiriwe Mutagatifu Leo mu seminari nkuru ya Kabgayi Philosophy Kum mu kigo cya Mutagatifu Kagwa ahahoze Trafito ahazwi ku izina rya CND mu mashuri yabigaga Gatigisimu aho bitaga mu Gishumba no mu bitaro bya Kabgayi muri ibi bigo uretse kwa Kagwa CND abandi impunzi z'abatutsi zabaga ziri kumwe n'impunzi z'abahutu ziganjemo izari zaraturutse Nyacyonga mureveshe kwa Musenyeri habagamo n'abasirikare abatutsi bari bakambitse kuri katedrali ya Kabgayi basohowemo ku mabwiriza ya Musenyeri Tadeyo Nsengiyumva wayoboraga diyosezi barabajyanaga bakajya kubicara hanze ya Kabgayi mu ngororero iyi katedrali kandi yasomerwagamo buri munsi misa ndetse abayicanyi bakabanza mu misa mu gitondo mbere yo kujya gushaka abatutsi bo kwica ku muhanda uva Gitarama winjira Kabgayi hari za bariyeri nyinshi ku buryo abatutsi benshi bahahungiraga batabashije no kwinjira muri ibyo bigo bariyeri zarahakurikira muri rugera migozi ku muhanda ugana imbare munsi y'irimbi ry'abapadiri ry'i Kabgayi ku marembo ya Yesi Kabgayi Ecole de Sciences Infirmières imbere ya Imprimerie de Kabgayi ku irembo ry'ibitaro bya Kabgayi no ku muhanda ugana ku seminari nkuru ya Kabgayi amatariki y'ingenzi yaranze ikorwa rya Jenoside Kabgayi hari amatariki amwazwi yaranzwe n'ubwicanyi bukomeye mu ntangiro z'ukwezi kwa mata 94 mu ishuri ry'abaforomo igitero kigizwe n'abasirikare cyarahateye baje babaririza umurungi Chantal warani matrice muri icyo kigo wari umuyobozi w'icyo kigo ari umuhotokazi witwa Mukandanga Dorote yarwanye kuri uwo mukobwa yanga ko bamujyana ndetse nanga ko bamusambanya banga ko basambanya abandi bakobwa bari bahari bahita bamurasira hamwe na umurungi Chantal ndetse na musaza we Mugunga na Risisi wari waje kubasura bombi bari abana bamubiruka Jean Baptiste w'Inyanza tariki ya 15 mata 94 mu ishuri rya Saint Joseph haje igitero cyamaze amasaha 5 kirobanura icyo gihe cyatwaye benshi barimo umudamu wa Rudahunga Rubi umwarimu witwa Juste wigishaga muri Eteka n'abandi muri iri shuri ku itariki ya 8 Gicurasi 94 nabwo abasirikare bagiyeyo bafite urutonde rw'abatutsi bagomba gutwara kuri uwo munsi batwaye abatutsi 27 mu gitondo babajyana mu kigo cya gisirikare Gitarama birirwa bakubitwa ku mugoroba babagabanyijemo amakipe 3 bamwe babajyana imurambi ya Gitarama abandi mu by'Imana abandi kuri Nyabarongo barahabicira muri abo bose uko ari 27 harokotse umuntu umwe bamwe mu bashoboye kumenyekana batwaye muri uwo munsi ni Rwica n'Inyoni Emmanuel wakoraga muri Minedike muri biro pedagogique ishami ry'amateka Gatsinzi Gervais wigishaga kuri Asege Karama niyo yita André Ntibyiragwa Jean Marie Vianney bitaga Maso Hodari na Nyakarashi Nyansi bose barabarimu muri Collège Saint Joseph ya Kabgayi n'abandi batamenyekanye tariki ya 24 Gicurasi 94 abatutsi bakuye mu seminari nkuru ya Kabgayi bajya kwicirwa mu by'Imana abayobozi ba Kiliziya Gatolika Kabgayi bari baragennye ko abihaye Imana bagomba guhungira mu seminari nkuru ariko hakaba hari abatutsi basanzwe bahari habaga n'izindi mpunzi z'abahutu zari zaturutse I Kigali n'ahandi bamwe mu bari bagize guverinoma y'abatabazi bari bahafite icyumba akenshi bakahajya n'injoro barimo kambana na sindiku bwabo buri gice cyaherezwagamo mu ruhande rwacyo uretse abihaye Imana bo babanaga batarobanuye kuri iyo tariki ya 24 Gicurasi 94 seminari nkuru ya Kabgayi yazengurutswe n'abicanyi n'abasivili n'abasirikare baje mu masaha ya saa 4 basohora impunzi bazicaza mu kibuga hari umufaratiri w'umuhutu witwa Gadarubert wajyaga kuzana urutonde ruriho amazina y'abatutsi bakabahamagara bakabatwara bakajya kubica mu bihaye Imana batwaye harimo abafurere ba Yosefiti Murekezi Fideli Mugabo Emmanuel Munyanshongore Marte na Rusezerangabo Theophile harimo kandi abafurere ba Maristi barimo Gatari Gaspari Nyirinkindi Canisius na Bisengimana Fabi batwaye kandi umwene bikira witwa Gabininye nakana abapadiri niwe nshuti Celeste Musonera Calixte na Nyiribakwe Vedaste wigishaga mu seminari nkuru batwaye kandi Karinda Viateur wari umunyamakuru wa Radio Rwanda abo bose bahamagawe hari Musenyeri Tadeyo Nsengiyumva wari waje gukoresha inama impunzi abonye abicanyi bagose yurira imodoka asubira mu icumbi rye ku itariki ya 29 Gicurasi 94 nanone mu ishuri rya Saint Joseph hagiye ikindi gitero abicanyi bari bafite bisi bapakiramo abatutsi bajya kwicirwa kuri Nyabarongo mu batwawe harimo Rurangwa Alexis wari umucamanza
rwa gakiga Prudence bacuruzaga mu ngororero umudamu witwa Mukobwa Janejeni Gasasira Vital Mukangamije Berine yari umukozi mu ishuri rya Saint Joseph utazi rubande Leonard mucyura buhoro mwene Gatabazi Munyeshyaka Jean Marie Vianney waragronome Habimana Do Gratias wari umwarimu n'abandi mu kwezi kwa Gicurasi 94 ku itariki itibukwa neza ahahoze Trafic Pro bitaga CND haje abasirikare batwara abatutsi barimo Isidore mwene Ruyenzi Kajango Celestine Nizeyimana Jean Bosco n'abandi bajya kubica muri uko kwezi nanone igitero cyagabwe mu ishuri ribanza rya Kabgayi a nabicanyi bimushubati bari bariyisa abazuru bazaga inshuro nyinshi bateye Kabgayi mu nkambi zaho mu bitero bitandukanye bagiye bagaba Kabgayi harimo icyo bishemo abantu batandatu babiciye mu ishyamba riri munsi y'ikigo cy'abana babana n'ubumuga mu seminari ntoya ya Serewa ya Kabgayi hagabwe ibitero bibiri bikomeye hagati ya Gicurasi na Kamena 94 kimwe mu cyagabwe mu mpera z'ukwezi kwa Gicurasi 94 icyo gitero cyatwaye abatutsi benshi bajonjowe mu isaka byakozwe muri icyo kigo biciwe mu ishyamba rya by'Imana n'ahandi igitero cya kabiri cyari kinera hamwe zitwaga abazuru b'umushubati nacyo cyatwaye abatutsi b'umushubati bari bahungiye Kabgayi bajyanwa kwicwa igitero cyo kuwa 30 Gicurasi 94 cyanyuzeho abatutsi bari bihishe hose muri Kabgayi kigenda gitoranya bajya kwicwa batwawe muri za bisi bajya kwicirwa kure mu ngororero icyo gitero cyacyowe n'abicanyi bavuye mu ngororero bavuga ko babaruye imirambo y'abatutsi bahiciwe bagira ngo iyo babura bajye kureba ko bahungiye Kabgayi niyo mpamvu bagiye kwicirwa mu ngororero ariko mu batwaye harimo n'abari batuye ahandi ubundi jenoside y'i Kabgayi yakozwe mu buryo butandukanye n'ahandi kubera ko i Kabgayi hahungiye abatutsi baturutse mu mihanda yose kandi myinshi y'igihugu byatumye abategetsi ba komine n'abicanyi baturutse mu zindi perefegitura bagiye bitwaje amaresti y'abatutsi bahungiye Kabgayi bavuye muri komine yabo abicanyi bakabatwara bakajya kubicira ahandi bivuze ko rimwe na rimwe abatutsi batajyanwaga n'impunzi z'abahutu zabaga ziri kumwe nabo zarahabasanze ziva mu bice FPR Inkotanyi yabaga imaze kubohora ubwicanyi bw'i Kabgayi bwakozwe n'abantu baturukaga mu bice bitandukanye by'igihugu aho buri komini yajyaga gushaka abatutsi bayikomokamo hari abajandarume abasirikare mu mutwe warindaga wari umukuru w'igihugu abasirikare basanzwe barindaga bihaye Imana n'abagize guverinoma y'abatabazi uretse kwica abatutsi hakozwe n'ibikorwa bibi byo gufata abagore ku ngufu n'abakobwa hari ubwo babatwaraga bakaza kubagarura cyangwa bagahita babica hari ubwo bateraga igisasu cyane ahitwa muri CND bigahitana abantu ikindi kiri mu byisha abatutsi bari bahungiye Kabgayi ni inzara n'indwara yaterwaga n'umwanda kuko nta mazi bagiraga nyuma imirambo yaje kuba myinshi n'umwuka mubi wa mwinshi abicanyi bafata icyemezo cy'uko batazongera kwicira abantu aho ngaho nibwo bigiriye inama yo kujya bazana imodoka bagapakira abatutsi bahereye kubize cyangwa bifashije kuko bari barabaruwe bagatwara cyane cyane abasore n'abagabo bakajya kubicira ahandi buri munsi hicwaga abatutsi ku buryo imibare itapfaga kumenyekana bamwe mu bagize uruhare mu bwicanyi bwakorewe i Kabgayi ni superfero Tegesha Misaga Antoine urukiko gacaca rw'umurenge wa Gitarama rwamukatiye gufungwa burundu superfe Gatera Gaspar urukiko rwa gacaca rw'umurenge wa Gitarama rwamukatiye gufungwa burundu Gahutu Emmanuel Demarere wari maneko urukiko gacaca rw'umurenge wa Gihoma B bamukatiye gufunga imyaka 30 Sagahutu Thomas wakoraga mu kigo cy'abinjira n'abasohoka mu gihugu Gilbert wari uhagarariye ishyaka rya Sedere mu mujyi wa Gitarama Serge Majoro witwa Karata Faratiri Adalbert watanze abihaye Imana abatutsi baricwa bivuga ko yaba yarabaye padiri akaba muri Zambia witwaga gasirikare wari impunzi y'umuhutu yavuye inyacyonga yiyoberanyije abana n'abatutsi babaga muri Trafic Pro akaba ari nawe watangaga abatutsi baho Suriyete na Musabye Imana Philippe mwene Topiste Major Habimana Anne Marie yakatiwe igifungo cya burundu arafunze Tuyisenge Narcisse yakatiwe gufungwa imyaka 15 Hakizimana Papias yakatiwe imyaka 15 Nicolas bitaga Bob mwene Ropacha Janvier yakatiwe imyaka 19 Rindiro yakatiwe imyaka 19 Nigena Protogene yakatiwe imyaka 30 bose bakatiwe n'urukiko gacaca rwa gati kabisa mu bicanyi baturukaga imushubati biyita abazuru harimo Saddam Mitera Basesekaza Twagirimana Clement Protogene Evode mwene Revoka Mutabaruka Hassani abasirikare babiri Rashid Nsemanyenzi Jean Claude Mugemana Kimonyo Tarsis wari umushoferi abasirikare bari bazwi ku mazina y'amahimbano nka Shitani na Kajisho babaga mu kigo cya Gitarama babaga bari kumwe n'abasivile uwitwa Gikeri na Sanzineza Vincent n'abandi mu mwanzuro inkambi ya Kabgayi niyo ingabo za FPR zashoboye kurokoramo abatutsi benshi
ahandi bageraga basangaga bicanyi babarangije hasigaye mbarwa ikabwayi inkotanyi zaguye gituma bicanyi bariho bashaka uburyo babarimbura mbere yuko inkotanyi zihagera kwibuka aya mateka bizahoraho abashaka kuyagoreka bazahora batsindwa abarokokeye ikabwayi bashima ubutwari bw'inkotanyi zabarokoye zikabatabara zikabavana mu minwe y'abicanyi na n'ubu baracyakomeje urugendo rwo kwiyubaka no kubaka igihugu muri rusange ni munyemerere tubashimire cyane tubitse gukora subscribe na share mugira amahoro n'amahirwe impagarike n'ubugingo.